naba Kristu wese ariho naba nabavu y'Rwanda muriyeri naba aga wiri musanze hivi musanze okay makoze kuza musanze ngeze ntabwo uvuge byinshi ndashaka kubatabariza gutabariza parishi abure ubu ni parishi yawe parishi ya madamu ubwo nawe rero nabo ariko ni parishi ni parishi kugera kuba ugeze kuri imyaka ijana ntabwo byoroshye kugira ngo parishi savayivingi uri kureze na parishi ikindi kibazo kugira ngo kibare imyaka ijana kandi ukareba cyavuye hasi kikaba kigeza aho kigeze cyashyize ubukuru cyashyize zitwari cyashyize nyinshi muri rusange ariko ndareba izo ngiye mu nyinshi ndareba iyo mari niyo wacu gisohora usanga gusho iri ryihuta usa nkaho cyari kiza so ndagaragara gutabariza kandi gushima akazi ko kuzi kubaka kubakira aho wasangiye abandi baragejeje ntibayitangiye mazu ko ari umuzungu ariko si kuki yatangiye cyashyizwe ibyatsi umuzungu yatangiye ibyatsi ene mu gihe cyatumye kimwe n'ibindi igihe batangiraga n'umusore batangiye kubaka neza ene batatu dushimire cyane kuba yagize icyo gitekerezo cyo kubaka kiliziya imyaka ijana ishyize uyu munsi tukaba turi aha ngaha tuje kwizihiza kunezerwa no gukurikirana maze ari bishop ukibona bishop yawe nuko mbarusha yari yambwiye yari yanyambwiye dufite centenary ariko mbonye ibaruwa yawe utumiye nibwo ngo ni centenary ya dayosizi yose ntangiye kubwirata kuko ubundi rwose nagiye mu itorere kuko niyo n'abatirijwe turi abakirisitu bafite n'abanya aho ngaho kabashyira undi cyo fada safari ya gusa rero niba hari uyu mwe wavuze revolution na revolution abantu bahindura imiti bagahindukira kimwe gutangira na bishop Barnabas ibyo mwibuka sinzi abamuhetse baje gufata amuzi ariko amuzi ni kuba mubwira ko bishop Barnabas yari ntibureba nk'isengereba ni bishop Barnabas niba hari umuntu wo perezidenti yari afite yubahaga cyane anakunda niyo mushobora nawe na kajino z'ubuhe mu ruhande rwa katoriki cyane rwose mu rundi ruhande bizwi nka buri gihe bari gukoresha kuko sitore ya mushobora nawe kuko niyo nzu ni mu gihe yitaba imana cyari igihe cya cy'ubururu perezidenti ashyizemo kampeyi ndetse na ruza yari afite bare mu mujyi federe n'ishyu mukuru wa polisi kanumba hanyuma byose abishyizemo adusanga rucuruza kwe ku mutwe yari amufite mu radiyo so aba hanyuma rero icyo nakubwiye cyo turabona igihe mwanyakira mukanyakira mu cyubahiro kinini kandi mufatanyije
sai para preservar, baixa a gente, não faz isso. Ariko, uyu mubazizi Imana tuzi ko yatangiye
imyaka ijana ishize yo tutazi. Hari wa Musee Gabriel ni wo bari bakubishitsa simbizi ariko nyamuneka 80 imyaka ijana. Imyaka ijana. Sinzi niba nzamara imyaka ijana. Picture hariya mu nzu nerekaga abantu dushaka tumusaza umaze imyaka ijana nenye. Kabaza. Aracyatumye abantu imyaka ijana nenye hari impamvu. Kuko ni umukristo. Iby'isi yakuye arabyikura, arabyikura. Kandi ababwiraga nti umuntu w'umukristo kuko afite muri we discipline nangwa kumvira niyo agiye mu rwanda bakamubwira kunywa amadagara ayanywa gukurikiza amategeko kuko muri bo harimo gukora iki kumvira niba kumubwiye ngo ibi byo kurya bikuzuba bite ntabwo rongera kubirya kuko simubwira gusaba ingorane ariko wowe nyine ukundi abafite bikeya ubukristo buke barambwira mu nzoga n'imbi ngo ndayinywe ejo bundi kamwika hehe hehe ni bide. Ariko turashima Imana bikarisa kumara imyaka ijana cyo tugushima Imana. Kandi nizera yuko buri muntu wese waje hano afite gushima Imana. Ninarisa kuvuga turi buze gushima Imana turagutura amaturo. Nyuma turi buze gukomezamo no gushima Imana dukora fundraising. Ariko witega gushima Imana ute wowe atushimira Imana. Dushimira Imana kubw'ikarisa kumara imyaka ijana. Kandi nawe ukwiye gushima Imana kubw'imyaka umaze hano ku isi sinzi niba ari ingahe. Ubishime Imana. Ariko we kugarukiraho. Umenye yuko mu by'Imana yagukoreye imyaka umaze. Hariho ibindi biri imbere bizagukorera. Urusheho gukomeza kwitunganya kugira ngo niyo migisha izaza nayo izaryeho. When a person is full of pride, there is no room for wisdom. Iyo umuntu yuzuye ubwibone muri we gukorera akoze iki abuze nta mwanya w'ubwenge uba muri we. Cyangwa tugura sambu rimwe na rimwe akiyumva no mu cyaro niba uriho wenyine nta wundi akiyumva niwe mu kirahari akiyumva icyo avuze ko ari cyo kuko ari kwiyumva ubwibone buri muri we kandi ubwibone ni bwo butumaga n'abantu batamenya Imana. Ubwibone ni bwo butuma ugerageza gukora icyo wishakiye ngo cyo gishyitse ariko umuntu ufite ubwenge agerageza gukora ibyo Imana ishaka. Kuko Bibiliya muri Yobu igice cya 28:28 haravuga ngo kubaha Uwiteka ari bwo bwenge kandi kuva mu byaha ni ko kujijuka. Nundi bene data banyacyindaga niba tumaze imyaka ijana byerekanaga ngo ikarisi imaze imyaka ijana ni bibi. Rimwe biriho kuko hari ikarisa hari inzu y'umupasitori batangiye muri ikarisa cyangwa cyane yari ikarisa y'ibyatsi yagiye mu makayi n'amabati ngo harimo n'ibirahuri kera twarabwiriza na tatu bw'ubwuma ubu buriho hariho n'ishuri. So ibyo ni byo byerekana yuko muri gukora ariko abakristo ba cyihari icyerekana ko maze imyaka ijana ni igihe what are the indications so that you the church has survived 400 years ibyerekana ngo imyaka ijana hano ni igihe ndabizi byo ariko bikubaza wowe aho waje kavuti ni umukristo wa cyihari kuko wareba yuko ikarisa yanjye imaze imyaka ijana. Nahoze ndi gusetsa.